Well, icyo nabanze kuvugaho cya mbere abafana yes na abafana kandi nibo navuga ko bagize uruhare runini cyane kuri Rayon Sports. So navuga ko ni ikipe ifite abafana benshi bafite bashireho igitutu ariko hari level ugeraho ukabasha ku maintaining. Hari level ugeraho ibyo abafana wenda bavuga hari guha agaciro hari n'ibyo ushira ku ruhande. Ibyo dukora byose tubikorerabo cyo nicyo cya mbere navuga ko bakunda kubivuga ko niwe mukinnyi wa 12 bamwongeyeho yaba ari umufana. So ibyo dukora byose turabikorera abafana ariko ntabwo tugendera ku gitutu cyabo. Yes, hari prize y'amafaranga iri imbere ariko nk'umukinnyi wa Rayon Sports ukiniye igihe kirekire ntabwo wenda nshobora kuvuga ngo turakina twi expecting ko tubona amafaranga. Actually ntabwo turi gutekereza amafaranga. Yes, arahari ariko icyambere it's ntabwo ko ari ni kubona marketing kuri buri mukinnyi. Ni kubona marketing kuri buri mukinnyi tukongera tuguhesha agaciro ekipe yo kongera gusubira mu matsinda n'umukinnyi ku giti cye. Iyo niyo ntego dufite ya mbere. Donc amafaranga azaza nyuma kuri umukinnyi ku giti cye niko tumeze. Yego nari ndi muri groupe yagiye mu matsinda imyaka hafi itanu ishize. Ubu ngubu uko twiteguye neza urebye mu mutwe urebye imyitozo ibivugwa hanze byose turabyirengagiza twiteguye neza. Donc imaje tugomba gukina na umutima ukomeye kandi tugomba yuko tugomba kwikarifiye. Umwanya ni uwanyu rero reka duhere kuri iyo liga. Adoro, coach yavuze yuko izi match navuga ngo zo kujya mu matsinda ari match zisa naho ziba zimeze nk'amaderby ko ndetse by'amatactique cyane bidakoramo cyane ahubwo romantare nyine ariyo ikonda muri groupe umwe mu barideri reka mbivuge gutyo kubera ko nubwo ni wewe wari uri muri ayo matsinda kandi na experience ufite ku rwego mpuzamahanga wenda ruruta urwa benshi hagati yanyu waba nyine niba we na ruvumbu n'abandi bakinnyi abasinya reka mbivuge gutyo haba hari uburyo nyine mutete ku cyiciro kiri mukabona ko cyinjiye ukurikije nyine nyine urabisanta nyine uyu mukinnyi mukuru urabibona ko icyo kintu click yarabaye nyine abantu bari muri iyo mode yo kuba bakuramo ikipe. Ahantu bihereye navuga ko bihereye kuri ku bafana bacu iyo ubona ko abantu bafite inyota yo kongera kwandika amateka. Donc ntabwo wicara ngo wumve uri hamwe. Ni ikintu ugomba gutekereza mu mutwe, ni ikintu ugomba kwishyiramo yuko kigomba gukorwa byaba nka byakunda. Twagize amahirwe imikino yose igiye kubera inaha. Ni intwaro navuga ko ni amahirwe atabonerwa buri wese. Kuri twebwe ni cyo kintu tugomba kwitwaza. Ku bakinnyi ndakeka buri mukinnyi wese izi matche ni match buri mukinnyi aba yifuza gukina. Ni match umuntu aba arota avuga ati ndarota gukina zino matche. Ni match zirimo marketing nyinshi nk'uko coach yabivuze. Kujya mu matsinda ni ibintu bikomeye, harimo prize ikomeye cyane kujya mu matsinda. Donc uba exposed n'ahandi hantu hose abantu barakureba baragushakisha. So navuga ko ku giti kuri buri mukinnyi wese ku giti cye ni inzozi kuri buri mukinnyi. Yep. Aldo, ubaye muri kumuzaho gato abakinnyi uko biteguye mu mutwe ariko ndashaka kugira ngo utubwire mu kibuga Rayon Sports ni ikipe kugeza ubu twavuga ko imaze gukina imikino myinshi kuva aho umwaka w'imikino watangiye kugeza uyu munsi urabona bibuze kongera icyo bibuze kubafasha iki kuri ino mikino ibiri ya mbengasi kuko harimo imikino mpuzamahanga harimo n'imikino iri imbere mu gihugu ariko ntabwo murakina umukino uri kompetitive ku marushanwa mpuzamahanga kuko mwagize amahirwe mutangira muri raundi ya kabiri ese ibyo ngibyo biraza kubavantaje muri iyo gutyo.
icyambere n'ambere ngo cyago kubanza gukomozaho nuko mu mutwe turi tayari cyane urebye igitsure umutoza dushiraho urebye uburyo atwereka yuko wenda ibi ngibi ari byo bihe bishobora kuba ari ibyanyuma kuri buri mukinnyi ndetse no kuri we ni ikintu cy'ingenzi cyane turiteguye natwe tubifashe yuko wenda ariyo mahirwe ya nyuma umuntu aba abonye mu buzima kubera ko kubona amahirwe yo kumva ko CAF yaguhaye gukina umukino wa nyuma utabanje gukina ijonjora rya mbere ni iby'agaciro ni ibintu utagomba gutesha agaciro icyo ni cyo kintu cya mbere nk'uko nakomeje kubivugaho dufite igitsure cyinshi cyane kandi biradufasha cyane imikino twakinnye yego hariyo performance yari iri hejuru hariyo performance yari iri hasi urebye ni nuza na gap yabayeho navuga ko hari abagiye muri nasiyonari hari abasigaye bakina imikino y'igikombe so navuga ko bitwaye neza ku giti ko twarabikurikiranaga bitwaye neza groupe yasigaye ifite umwuka mwiza performance iri hejuru so navuga ko ari byo bintu tugiye gukomeza kururikiraho kugira ngo twitware neza muri ino mikino ya confederation abafana bari expecting a byinshi muri mwebwe nka kapiteni iyo pressure byanga bikunda ugomba kuba uyifeelinga nka kapiteni mbere yuko abakinnyi bageraho murabasha kwimanaginga gute kugira ngo umutange uwo musaruro unambwire ku kintu kirahari kuko Rayon Sports ni ikipe yaba ntabwo twavuga ko ifite urwego rwa leta ishingiyeho ni ikipe ikura amafaranga mu bafana cyangwa se kujya kuri byinshi yagezeho mu gutsinda mu kibuga miliyoni 400 muri kuzireba imbere niko navuga ntabwo biri buze kuza kubadiranje alomantari kugira ngo bibe byabakura mu mukino cyangwa bikaba byanura avantaje ku rundi ruhande well icyo nabanze kuvugaho cyambere abafana yes ni abafana kandi nibo navuga ko bagize uruhare runini cyane kuri Rayon Sports so navuga ko ni ekipi ifite abafana benshi bafite bashireho igitutu ariko hari level ugeraho ukabasha kubimaintaininga hari level ugeraho ibyo abafana wenda bavuga hari guha agaciro hari n'ibyo ushira ku ruhande ibyo dukora byose tubikorerabo icyo ni cyo cya mbere navuga ko bakunda kubivuga ko niwe mukinnyi wa 12 bamwongeyeho yaba ari umufana so ibyo dukora byose turabikorera abafana ariko ntabwo tugendera ku gitutu cyabo yes hari prize y'amafaranga iri imbere ariko nk'umukinnyi wa Rayon Sports uyikiniye igihe kirekire ntabwo wenda nshobora kuvuga ngo turakina twexpectinga ko tubona amafaranga actually ntabwo turi gutekereza amafaranga yes arahari ariko icya mbere ntabwo ko ari ni ukubona marketing kuri buri mukinnyi ni ukubona marketing kuri buri mukinnyi tukongera tuguhesha agaciro ekipe yo kongera gusubira mu matsinda n'umukinnyi ku giti cye iyo niyo ntego dufite ya mbere donc amafaranga azaza nyuma kuri umukinnyi ku giti cye niko tumeze tugiye kwakira ibibazo bitatu bya nyuma kugira ngo dusoze bitewe n'uko iminota yo kugira imyitozo inegereje tugiye kwakira Kanyizo twakire Rika ntabwo yari yabashije twakire na Julie